Kuri Kasigadi. Aba ampereje ibirayi, ibirayi ari nabyo ubwo nari ndi kukubwira ati ubundi iyo ufashe intuza, iyo ufashe umuntu utabimenyereye, baguha amafaranga. Wa mukobwa bamuhereye amafaranga ibirara. Ibirara byandongoreye aho. Ndavuga ati n'ubundi ntacyo ncera, ntabwo nzi ngo ni iki nafashemo. Abantu batatu ntabwo bakugiraho icyarimwe bari kukurongoreraho ngo uvuge wenda ngo hari icyizere ufite. Uwo mwanya, guhera uwo munsi, mva nahise nkuka, nibera uw'imihanda. Neza, ubwo bwo wasubiyeyo bigenda gute? Hmm? Usubiye kumureba akubwira ngo iki? Ubu sinamubwira iki, ndahe nuko mba wayibwira. Imyenda yawe? Imyenda yarayimpaye nyine. Ubwo waragiye umubwira aguhereze imyenda, birarangira. Ese bagufashe ku ngufu, byagenze gute? None se ibirayi mutaziranye, ibyo mutumvikanye ngo iki? Baravuga ati Bifatira. Bahise bakubwira ati ryama hasi, uraryama cyangwa babikoresheje imbaraga? Yego nyine. Ni imbaraga. Umwe yari afite toronovisi, babiri bafite ibyuma. Aravuga ati nutaduha ntabwo urava, turakurikira aha, nurangiza ugende. Nyine numvishije ubwonko bwanjye bw'ibiririye, ndavuga nti niyo wampa ibingana iki sinakongera. Ndavuga ati niyo wampa ibingana iki sinakongera ngiye kuryamana n'umuntu ngo avuge ngo ararongora mu kibuno, arongora mu gitsina, menya ngo arongora mu gituba, bana mu kibuno. Harya ubu ngubu ushobora kuba umaze kurongorwa harya n'abantu bangahe? Nakubwiye ngo nta nabamenye. Ntangara. Harya ngo bagera ugereranyije? Barenga 1000 na yewe. Barenga 1000, ndumva ari benshi. None se harya ubwo ngubwo wabonye nk'amoko y'imboro aba ari nk'angahe cyangwa gute? Hari ingufiya, hari indende, hari inanutse, hari ibyibushye, hari igikara, hari inzobe n'uko. None iyakuryoheye buriya ni nk'iyihe? Ni izisiramuye. Izisiramuye? None ubwo imboro isiramuye itaniye n'imboro idasiramuye? Iyo bari kuguswera nyine biba bitandukaniye? Nyine mbwira ukuntu biba bitandukanye. Erega wumva itaryoshye nk'iyindi. Ni iryoshye cyane. None kuryoha ni nka gute iyo ugiye kutubwira kuryoha? Hari igihe uba urongorwa n'imboro idasiramuye, warangiza warongorwa n'isiramuye ukavuga uti ibi bintu biratandukanye. Nyine bitandukanira wowe uko ubyiyumvamo, kubera ko ibintu wiyumvamo no kubivuga wabivamo. Umuntu ari kuguswera, akagusweresha imboro isiramuye, uba wumva ari byiza, ahubwo yakomeza itavamo. None ubwo isilamu yaba ari nini, yaba ari ntoya, biba byagenze gute? Niyo yaba ari ntoya, yaba ari ndende, isilamu. 16 na 17. Imyaka 17? None nibwo wari uje mu mujyi, utangiye kuryamana n'abahungu cyangwa se utangiye gukora, kujya ujya ku muhanda kujya gutega? Nibwo nari nje mu mujyi. Nibwo wari uje mu mujyi? Mm. None se ugerageze kwibuka nk'umuntu mwahuye bwa mbere, nzi ko bajya bavuga ngo ntabwo mwibagirwa, byari bimeze gute? Byari bimeze gute se? Erega wa muhungu we, njyewe nta nubwo ubundi naje mu mbishaka. Nari mvuye kuri APR hariya mu mudugudu wa Rusagara, mvuye gukora akazi ko mu rugo. Umukobwa, ndamubwira ati wa mukobwa we, wandangiye akazi ko mu rugo. Ngo niko ushaka, ntazi ngo ni indaya. Wumve. Ngo niko ushaka, ndavuga yego. Ngo ntegereza, ngo hari umuntu ntegereje, ngo nimara kumubona ngo ndakugeza kuri uwo muntu, uraguha akazi ko mu rugo. Nimara kugenda noneho sasa yavuze ngo imyenda yanjye nyambaye mpaye, ngo ni nyuma ayimbikire. Ubwo si nyuma yahise ayibitse, ati tugende tumanze turebe uwo muntu, turebe ko afite gahunda koko. Nawe bibura yumvaga iyo myenda. Twaragiye kugera hariya. ibihangano byanjye nzashyira kuri Big News TV, bakareba cyane ibihangano byanjye, nanjye bizatuma nkora cyane, nzana imbaraga zikomeye cyane ku buryo nzagera. Kuri kwayura uri kumva umeze ute tu? Ndashonje. Urashonje? None iyo ugiye kurya ryo urya nk'iki? Byose byose, ngiye nta na kimwe nanga. Icyo nanga iki gusa, icyo umuntu yanga ni imyanda yo muri toilette. Imyanda yo muri toilette? Byose umuntu aririye. Byose umuntu aririra. Harya none harya ngo watubwiye ngo unywa itabi ringana gute ku munsi? Biterwa rero n'amafaranga mba nabonye, nkagura n'agahinganye n'amafaranga mfite. None harya buriya ibintu unywa ngo ni ibihe by'ibiyobyabwenge? Ni fege n'inzoga, nta bindi. Ni fege n'inzoga. Kandi ngo iyo unyweye inzoga nta bwenge ugira, niko watubwiye, ngo ukora ibyo zigutegetse. Mbese man, njye nabonye hari abantu bajya basinda bitandukanye. Hari umuntu usinda akagira amagambo menshi, hari usinda agaceceka, hari n'usinda ugasanga ari kuvuga cyane, hari n'usinda akarwana. Ubwo wewe iyo usinze bimera gute? Ntabwo ndwana. Gusa usanga ndi kwisekera, nseka buri mwanya, buri segonda, buri munota. Ubwo iyo wasinze inzoga zigutwara uri guseka. Ntacyo. Nivugira utuntu twinshi, utugambo nyine, ubwo nyine waba warandakaje ho gatoya, ntazo ari wowe ziri kurumukirwaho. Bivuze ngo urazinywa ushaka kuruhukira ku muntu runaka. None warangiriye nabi, ndazinywa, wanareba nabi nkanagukoma n'akabuye. None ujya urwanisha amabuye? None isinze se wambaza iki? Iyo wayisinze ubwo urwanisha amabuye ukagira gute? None harya ubwo ngubwo harya wari uri kutubwira ngo ujya wirira ngo ibintu byoroheje kugira ngo igituba cyawe kijye gihorana amazi, niyo mpamvu nta mbaraga uba ufite? Niyo mpamvu urwanisha amabuye nta mbaraga waba ufite? Mbese imbaraga ubu ni njyewe nabura imbaraga nhinga? Urahinga? Ndahinga nyine. Uhinga hehe? Mu mirima z'abantu. Izawe cyangwa iz'abantu? Z'abantu. Niyo ngeze mu rugo ndataka, ngahinga nk'uko bisanzwe tu. Uhinga mu mirima y'abantu? Neza, ni nk'iyo mirima ujya guhingira amafaranga? None ubwo ujya guhinga byagenze gute, ari uko abagabo babuze? Bigaragara. Buri kimwe cyose njyewe ubundi ndagikora, ntabwo mba nshaka kugira ngo ku manywa umuntu anshishemo ijisho. Ku manywa? Ubwo ntabwo ushaka ko bakumenya ko uri indaya? Reka reka. Bari kumenyera iki se abana b'abantu yuko ari abanyamagambo? Nazo amagambo yakurya? Oya, reka nkubwire. Ubundi hari igihe ugira ngo uri mu bihe ngo nta muntu uzakubona, hakaba hazwi nyine abantu benshi tu, bakaba aribo bakubona. Nk'ubu ngubu mfite famille hano mu mujyi wa Kinigi hariya mu rugo. Ntabwo rero ubwo mba nshaka kugira ngo hagire umuntu umenya ngo deal zanjye zimeze gute. Neza. Ahubwo njyewe mba nshaka kugira ngo umuntu muzima abone mbese nafashe imyenda y'umuntu ndi kuyifura. No gufurira abantu urabikora? Cyane. Ubundi ku manywa ntabwo njya nigaragaza. None se kutubwiye ngo ntabwo bigaragaza, ukaba bitwemereye muri video, ubwo ntabwo abantu bashobora kuba bazabibona? Kwigaragaza nyine by'uko mpiga nyine nimugoroba. Kandi wabitubwiye muri video. Gute? Gutya turi gukora video. Njyewe nabikubwiye ngo iki? Tubwiye ngo ujya ujya guhiga ku mugoroba, kujya gushaka amagabo. Kujya gushaka abagabo nyine ni guhiga nimugoroba, biragaragara. Ariko si none nk'uko ubona ku manywa, nimugoroba ntimuhure, uwo muntu yagira ibindi yakubeshya. Kubona ku mugoroba, ku manywa. Ku manywa nyine ntabwo mba nshaka kugira ngo abantu bambone. Ubwo bivuze ngo ni nko kugira ngo abana abantu batakwita igisambo iki? Batanyita indaya. Batakwita indaya. Batanyita indaya nyine, babona ku manywa nabwo niriwe aho ngaho mu rugo, bakabona nimugoroba nibwo ngiye ngarutse igitondo. Mbese ntabwo uri proud y'ibyo ukora? Vuga Ikinyarwanda. Kuba proud, ntabwo uzi Icyongereza harya? Kuba proud mbese ni nko kuba uri fier. Fier si ubizi? Kurya ifiyeri. Oya, fier ni nko kurya ifiyeri cyangwa se fier ni nko kuvuga nk'aho waba uri, mu Kinyarwanda se proud tubisobanure ngo iki? Mbese ni nkaho waba, ntabwo sinzi uko nabishyira mu Kinyarwanda, ni kuba proud cyangwa uri fier. Kuba fier si uhita ubyiyumvisha? Simbizi. Fier, ndetse kurya ifiyeri uhita wumva ibyo ari byo. Kurya ifiyeri none urumva ko ari nk'iki mu Kinyarwanda? Kwirira nyine isi. Kwitembera. Mbese nko kumva ahubwo Uri kumwe n'umujama wawe. Tubishyire mu Kinyarwanda, nko kumva ushimishijwe n'ikintu kiguha amafaranga. Ibyo ndimo ndakubwira.